Kristo twiyamamaze kuko umunsi kuwundi hagenda haza impinduka. Ibyo bintu byose twagiye dukomeza kubivugaho kandi mu by'ukuri turashimira Leta y'u Rwanda ko hafi birenga 70% yuko yabifashe ikabishyira muri gahunda, bikaba byaratumye habaho imibereho myiza y'abaturage. Kugeza rero n'iyi saha nkavuga ngo nimugirira icyizere ishyaka Green Party n'umukandida waryo Honorable Dr. Frank Habineza, ntabwo tuzaryama, ntabwo tuzasinzira, ntabwo tuzagoheka. Ibyifuzo byanyu nibyo tubasezeranya tutabishyize mu bikorwa. Kuri iyi nshuro rero icyo tubasaba ni kimwe, ni ugushyira igikumwe cyawe ku nyoni y'akagoma. Noneho ntituzabikorera ubuvugizi gusa, ahubwo tuzabishyira mu bikorwa. Ibyo rero bizakorwa gute? Ari uko ku mwanya wa Perezida wa Repubulika hatowe Honorable Ambassador Dr. Frank Habineza, akaba ariwe utuyoborera igihugu. Amashyi, mukomere amashyi cyane. Ibyo bizashyirwa mu bikorwa tutiriwe tubanza kugira uwo tuvugana. Ibyo ibitarakozwe nabyo dufite aho twabyanditse, twabigaruye muri manifesto. Niyo mpamvu ngiye gusaba bagenzi banjye kugira ngo tutabatindiye bagire bimwe mu byo twavuze bitakozwe twagaruye, ndetse n'ibindi bimwe byiyongeyeho bishyashya kugira ngo noneho bizakorwe nk'uko tubyifuza. Reka dusabe Madame Vice President Karine Mahombe kugira ngo ababimburiye. Reka tumwakire n'amashyi. Amazina ni Mahombe Karine, nkaba ndi umukandida depite uturuka mu ishyaka Democratic Green Party. Dufite imigabo n'imigambi myinshi nk'ishyaka twateguye, ariko muri iyo migabo n'imigambi uko ari myinshi hariho uburezi, ubukungu, ibidukikije, umutekano. Ariko njye ndashaka kubabwira ku bukungu. Murabizi igihugu iyo gifite ubukungu bwiza abaturage bose bagira ubuzima bwiza, hakabaho amajyambere arambye, hakabaho n'ibindi. Mu bukungu rero nimutora Green Party mugatora Frank Habineza ku mwanya wa Perezida wa Repubulika, murabizi umusoro uremereye abaturarwanda. Icyo tuzakora nimutora Habineza Frank nka Perezida wa Repubulika mugatora na Green Party nk'abakandida depite, tuzagabanya umusoro. Tuzagabanya umusoro uzatuma buri muntu wese yiyumvamo gusora, kuko azaba azi ko uwo musoro uzagira icyo ukora ku gihugu cye. Uzubaka amashuri, uzubaka imihanda, utise muzawugabanya. Murabizi ko umusoro ngongeramusoro ari 18%. Twebwe nimudutora ku mwanya wa Perezida wa Repubulika mugatora Habineza kuri ya nyoni y'akagoma, mugatora abadepite baturuka mu ishyaka Green Party, tuzashyiraho gahunda umusoro ukava kuri 18% ukagera kuri 14%. Green Party oye! Ibizadufasha gukunda gusora. Icyo gihe bizatuma na ba bandi bacuruzaga bahisha imisoro, kuko umusoro uzaba wagabanyutse, bizabafasha gusora batiganyira, batavuga ati sendasora uyu musoro ungarute. Bazawuhishinye kuko umusoro uzaba wagabanyutse, sibyo? Ibyo byose tuzabigeraho ari mwebwe mubigize bahaje. Mwatoye nde? Mwatoye bande? Aho! Ni bo neza!
tuzashyiraho uburyo bwo gucukura amabuye y'agaciro bijyanye mu ikoranabuhanga. Uyu munsi wa none amabuye y'agaciro aracukurwa ariko agacukurwa mu kajagari. Icyo gihe nidushyiraho ikoranabuhanga amabuye y'agaciro agacukurwa neza, bizatanga umusaruro kandi ubukungu bw'igihugu buziyongera. Sibyo? Bo tuzahera kubera hano muri Bweramvura muri Jabana twahabonye aho bacukura amabuye y'agaciro. Sibyo? Ibyo byose tuzabigeraho mwatoye Frank Habineza mugatora n'abadepite. Tuzashyiraho dukomeze tuzashyiraho isaranganya ry'ubukungu bw'igihugu ku buryo buri muntu wese ubukungu bw'igihugu buzamugeraho. Bizaterwa n'uko tuzaba twacukuye amabuye y'agaciro neza mu ikoranabuhanga, umusaruro wiyongeye ku buryo ubwo bukungu buzagera kuri Munyarwanda wese. Sibyo? Ubwo rero nimwe muzabigiramo uruhare mwatoye kuri yanyu na Kagoma, mutora Perezida wa Repubulika Frank Habineza, mutora abakandida depite baturutse mu ishyaka rya Green Party. Reka mbararikire rero kuri 15 z'ukwa karindwi twitorera umukuru w'igihugu uzagira ibyiza byinshi atugezaho. Dutora abakandida depite bicara bafatanya n'abandi baturutse mu mitwe ya politiki, bashyiraho za politiki zizatuma tugera ku buzima bwiza. Ntizimbye mu magambo rero, hari benshi nk'uko nababwiye, hari imigabo n'imigambi myinshi. Reka nakire Honorable Senateur natugezeho ibindi. Green Party oye! Ubuzima bwiza oye! Murakoze cyane. Imfura rero ubundi ngo abasezeraniye niho zihurira. Turimo turabagaragariza ibyo twabijeje mu mwaka wa 2017 n'uwa 2018, tubereka yuko imvugo yabaye ingiro. Ubu rero turagendana, hari ibyo mumaze kumva mu bijyanye n'ibidukikije. Ndi n'umwarimu muri kaminuza, uvuga ku burezi ndumva binejeje cyane. Green Party yari yasezeranyije yuko umushahara wa mwarimu uzazamurwa. Ese umushahara wa mwarimu warazamutse? Yego. Umushahara wa mwarimu warazamutse? Yego. Kuri ubu rero nimutora Dr. Frank Habineza ku mwanya wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Ntabwo ari abarimu ba primaire na secondaire gusa, ahubwo turateganya yuko abarimu ba kaminuza nabo bagomba kongezwa umushahara. Green Party oye! Gutera imbere bishingira ku bushakashatsi n'ikoranabuhanga. Ngira ngo aho byari bigeze hariya muri kaminuza i Butare, byari bigeze aho kubera ubushakashatsi tugeze ku rwego rwo gukora imiti imwe n'imwe, ariko byarahagaze. Nimutora Dr. Frank Habineza, tuzashyira imbaraga zihagije na bije ihagije mu bijyanye n'ubushakashatsi kugira ngo dutere imbere dushingiye ku bushakashatsi ku bijyanye no kugaburira abanyeshuri ifunguro rishyushye rinariho akaboga. Byarabaye. Kuri ubu rero ntabwo bizaba ari ibyo byonyine, ahubwo izaba iyo bita repas équilibré, ifunguro rifite byose. Icyo tubasaba ni kimwe, nuko tubereka ko ubushake n'ubushobozi tubufite, kuko tutigeze tubatetereza. Ngira ngo ibiciro bya transport byazamutse, ntabwo Green Party yicaye. Abakurikira mwabonye inshuro nyinshi Frank kuri televiziyo
n'umubyeyi umwe ntashatse kuvuga ariko bavuga ngo ibiciro nibigabanuke ese ntabwo byari bibangamye ibiciro byaramanutse nyuma yabwo ngira ngo havutse ibindi bibazo bitandukanye ari byo by'imyuzure twavugaga abantu bimurwa ku buryo butandukanye ariko arahaguruka avuga ubushake n'ubushobozi turabufite ngira ngo umushinga w'itegeko ujyana mu nteko aba yuko umusoro wagabanuka ku butaka umusoro waragabanutse ngira ngo mwarabibonye nimudutora uriya musoro uzavaho ubutaka bube ubwa muntu bube icya mbere cy'ibanze kavukire yiwe gakondo yiwe icyo musabwa ni kimwe ni ugucunga iriya nyoni kagoma n'uyitiraho igikumwe cyawe uzaba utoye Dr. Frank Habineza kandi ntimuzamutore nyine ubwo muzamutore n'abadepite gufasha gushyira imishinga y'ishyaka Green Party oye isango rero ni ihuro ku itariki 15 mu gitondo cya kare muzazinduke muduhundagazeho amajwi yanyu Green Party oye Frank Habineza oye abakandida depite oye murakoze cyane nyaboneka mwabambereye amashyi menshi cyane nyuma yo kudusobanurira imva n'imvano y'ishyaka Green Party nyuma yo kutugezaho ibyo Green Party yagezeho ndetse no kuduha icyizere cy'ejo hazaza aba bantu barasobanutse mbambere amashyi menshi cyane nta kindi kintu nabakorera uretse gusaba DJ akongera akatuzamurira indirimbo nawe akabona ko twishimira ibyo batubwiye DJ umuhanzi ninde DJ umuhanzi uramuvuga mu kanya reka tubanze tuyumve namwumvise twese kandi tufatanije Frank Habineza,
byose mu mere amashimeshane amasimbi abaturage tumubonye tutu wacu ninde wacu ninde ubu rero tugeze mu mwanya mwiza cyane ndagira ngo nsabe campaign manager aravunitse avuye hasubiyeyo ariko ni mu nshingano ze nyakubahwa campaign manager tambuka mu byohero byawe maze wafurawe utubwire neza gahunda uko urakoze cyane Green Party oye demokarasi oye kurengera ibidukikije oye murakoze cyane abakandida depite by'inyamibwa hari ibyo tutabashije kuvuga ku mpamvu z'igihe ibijyanye n'ubutabera ariko turaza gusohora manifesto yacu muyibone hari ibijyanye n'ibidukikije tumaze kumva honorable senateur atubwiye habaho kwimura abantu ku mpamvu z'ibiza dufite politiki nziza y'uburyo ki bizakorwa neza bitewe n'uko igihugu cyacu nk'uko tubizi ari igihugu cy'imisozi igihumbi ku buryo bitazagira uwo bihutaza bijyanye n'uburyo abantu bafungwa ntabwo twabivuzeho bamwe bakababere kandi umuntu amaze muri gereza nk'imyaka itatu ikarangira abaye umwere ibyo tubifiteho gahunda ku buryo uzaba umwere kandi amaze imyaka afunze tuzashyiraho uburyo yishyurwa bigize mu ruhare uwamurenganije ndetse na leta kuko inzego zibishinzwe nk'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha hari uburyo nazo ziba zitashishoje umuganga muri gereza yarangiza akavamo ari umwere kandi agataha mu rugo nta ngurane nta mpozamarira bamwe bakaba babikoresha nabi kubera icyo cyuho umuntu akavuga ati nimuhimbira ibintu bakamushyiramo iri soko ni njyewe uzaritwara kuko niyo yafungurwa nzaba nari bube ubwo umuntu akaba arafunzwe akaba aramanuwe ibimenyetso bikabura umuntu akaba umwere yarataye abana mu rugo yarataye umufasha we ibyo tubifitiye umurongo hari n'icyo tuvuga ku basaza n'abakecuru bari mu zabukuru bamwe bajya muri gereza bakagwariramo indwara ubundi n'itegeko rishya rivuga ku bijyanye n'amagereza ntabwo bakibita amagereza ubu babyita amagororero niba ari ukugorora rero hari umuntu uba yararenze kugorora niba umuntu ashaje uramugorora ngo nava muri gereza azamara iki ubundi iyo umuntu agiye muri gereza aba agiye kumugorora kugira ngo navayo azatange umusaruro abone ibyo nabo tubifiteho umurongo y'icyo tuzabikoraho ni byinshi amahanga dufite icyo tubivugaho kandi ibintu by'ingenzi by'umumaro bizazamura ubukungu bw'igihugu nibyo ariko bikazamura n'imibereho myiza y'abanyarwanda bigatanga n'ubutabera budozi butarimo akarengane kuri ibyo tuvuga kuri za gereza ku by'ubutabera izo bita transit centers izo nazo dufite umurongo tuvuga ko tuzazikuraho
umuntu ufashwe afite ibyo akekwaho afunze muri gereza zizwi zemewe n'amategeko amategeko akubahirizwa nta bintu byo kuvuga ngo umuntu arafungwa iminsi 30 y'agateganyo agateganyo kakaba agaterera nzamba ndumva rero mugiye kumfasha kugira ngo si nimbundu kugira ngo nawe aze ni wowe pambika Rwanda oye kuranye bitukikije oye wanyakasabo oye Twishimiye cyane ko twakiriwe neza n'inzego za leta zagariwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge mwakoze kutwakira ariko n'izindi nzego za leta zaje kutwakira ibyo twagezeho gusa icyo nabaza kubabwira ishaka Green Party n'ishaka ritabesha icyo tujeje abanyarwanda turagikora ntabwo turi b'abanyapolitiki baza bakavuga ibintu barangiza bakagenda ngo babone umugati bakikishikira ntabwo turi abo ibyo twabijeje 2017 nabo tagize amahirwe yo gutsinda amatora twakomeje kwiharanira 2018 tugize amahirwe yo kujya mu nteko ishinga amategeko turakomeza ntabwo twigeze tuvuga ngo tugeze aho twagiye koko mwatwohereje komeza twarabikoze nkuko babivugaga bireze 70% waresa abana wareka abana nkuko babibabwiye tugeze mu nteko ishinga amategeko mu bintu bya mbere twa twarabasezeranyije 2017 twarababwiye ko nimutugirira icyizere tuzakuraho burundu umusoro w'ubutaka ko ni ikibazo twari twararebye mu gihugu cyose twa twarabakoze n'ubushakashatsi ndetse n'itangazamakuru harimo ba TV One bari barakoze ubushakashatsi n'abandi batandukanye iyo za Musanze n'ahandi hose abanyarwanda bose bababaye watu ubutaka twahawe n'Imana bwacu wa gakondo twarangiza tukabukodesha kuri leta byarangiza tukabushyira n'umusoro ubwo se ubwo basokokura basokokuruza abantu igice twavuga tuzakuraho umusoro w'ubutaka burundu tugeze mu ntego ubwo buriya kubikuraho burundu byari gushoboka iyo twari kuba tubaye perezida wa repubulika tubonye tutabaye perezida wa repubulika twavuga ati noneho tuzawugabanya kuko ubwo iyo ubaye umudepite ntabwo wakuraho bwaba bidashobotse nawe ati none tuzaza kugabanya wa musoro wari ugeze ku mafaranga 300 y'u Rwanda kuri metero kare kandi ubu wari waravuye kuri mafaranga 80 wari ukwiye inshuro hafi 100 tuzaza mu nteko buriya mu gukora amategeko ukuriye amategeko akorwa ashobora gukorwa iki poza umushinga w'itegeko cyangwa itsinda y'abadepite cyangwa abagize guverinoma baciye mu nama y'abaminisitiri niho itegeko akorwa so kubera ububasha nahabwaga n'amategeko nateguye umushinga w'itegeko kubanya uwo musoro w'ubutaka tugakura ku mafaranga 300 kuri metero kare nishyira ku mafaranga 100 hari n'ibindi byinshi bijyanye n'ibibanza n'amazu gukodesha itegeko rijyanye n'inzego z'ibanze y'umutungo w'inzego z'ibanze bigeza mu nteko ishinga amategeko barabyakira baranyanyica ko babyakiriye umuyobozi mukuru w'inteko ndetse bashyiraho n'itsinda ryo kumfasha kubitegura neza nyuma yaho baransaba ati ko leta ugiye kwihombesha amafaranga miliyari zama zari zigeze kuri 30 barambwiye ati none se watuvuza niyo ndi mu mushinga w'itegeko uri bugarure amafaranga leta iri buhombe ndavuga ati njyewe abashinzwe gushakira amafaranga leta njye nashaka kugabanya umusoro ku baturage ariko twakorana n'izindi nzego
minisiteri y'imari n'igenamigambi n'abandi bakadufasha kumenya aho byavaga ariko mbona mitambona ka kantu bitakota pini kakinjiyemo akantu ka rugondi hena mbona biri butangiye kugorana ndavuga ati noneho abavandimwe bacu bo mu itangazamakuru turabashimira cyane bavugamo bamwe muri abo harimo ikinyamakuru bita igihe cyafashe wa mushinga wanjye w'itegeko cya pipuri ya bose cyushaka ku kinyamakuru cyawe itangazamakuru mpuzamahanga cy'i Amerika rirawufata rirawuvuga isaha yose kugira ngo bita muri isanga ndetse bagishyizeho n'inshuro zirenze icumi bya bintu byari bikiri mu nteko biba bibaye ibintu by'abanyarwanda bose abantu barabyumva ibyo nari natsezeranyije navuze nshaka gukora biba birimo mu mushinga w'itegeko ubwo niko dukorana n'abandi banyarwanda n'izindi nzego birangira minisiteri y'imari yemeye wa mushinga baragenda barabivugurura wa mafaranga bakura ku mafaranga 300 bawusubiza ku mafaranga 80 sesisitinsi twagezeho tupaka we demokrasi we ni ukuvuga ngo icyo twabasezeranyije koranye kugira ngo tukigereho ariko byarangiye tukoze iki tukigezeho ndetse nanone twari twarababwiye hano mu mujyi wa Kigali n'ahandi hatandukanye twari dufite kitugoye cyane ufite ikibanza cyawe inzu yawe ariko leta ivuga ngo urahakodesha ubu butaka kandi ukabukodesha imyaka 20 cyangwa wabibonaga mwese ukaba ufite inzu bamwe bafite n'inzu irenze miliyoni 10 zingahe ariko bavuga mu myaka 20 ntabwo ari ahawe twavuga ati mu by'ukuri tukeneye kubona icyangombwa cyangwa cya burundu cy'ubutaka bwacu nuko turabivuga hose aho twabonaga aho tubonye amahirwe hose aho ari minisitiri aho ari hose twabivuga nuko byarangiye leta y'u Rwanda yemeye zana undi mushinga w'itegeko harimo kongera imyaka iva ku myaka 20 ijya ku myaka 99 ishobora kwiyongera yo kugira ngo tunge ubu butaka ndetse hongera muri cyo cyitwa inkunda butaka aricyo cyangombwa cya burundu cy'ubutaka bwawe maze kubabwira ibyo ushaka gukora aho hantu ukabibereka bakuye cyangombwa cya burundu so urumva ko twavuye ku myaka 20 kujya kuri 99 ishobora kwiyongera yo sinzi aho kwibaruye murakoze cyane abantu ndagira ngo babyumve twebwe ntabwo turi ishaka yari n'ibijya kubesha abantu ngo tubasezeranye ibintu turazakora turabigerageza ibiba byatunaniye bitunaniye ariko twabigerageje nabyo bikanga ariko tuba twakoze iki twagize icyo twabikozeho ubu gahunda ni uko nimwongera mukatugirira icyizere ya gahunda n'ubundi yo gukuraho umusoro burundu turayifite tuzawukuraho burundu cyari yayindi rwose inagira ngo kubera ko bari babivuzeho nagira ngo icyo gisobanure neza cyane mubyumve mu by'ukuri ni byinshi twagezeho ariko tubafitiye ibindi tugishaka kubagezaho bimwe babivuze ku biri turashishingwa nuko umunyarwanda benshi mu banyarwanda atuye mu mujyi wa Kigali naho hirya no hino mu gihugu barashobora kubona ifunguro inshuro eshatu ku munsi ni ikibazo twakoze ubushakashatsi ndetse bamwe n'abarwanashaka bacu bakatubwira ati mu by'ukuri turya rimwe ku munsi iyo twagize amahirwe kabiri ku munsi ariko kuvuga ngo umuntu yanywa cyayi n'umugati mu gitondo arimo isukari akajya ku manywa akajya nina nijoro ntabwo bikunda nabona kubera ko abantu batabishaka ariko ntabwo bihari cyangwa ubushobozi ntabwo buhari ugasanga ndetse hari n'abambwiye rwose ndabazi hano bamwe barabimbwiye babikozeho ubushakashatsi cyari igihe bibyanga umubyeyi akagaburira abana igikoma nijoro byakomeje nk'ibyo byo kuvuga ngo bikavuga ati abana mu mwejo gikoma timujyane usinzire aha ni igihe umuntu ashobora kuvuga ati muryame gusa tukavuga ngo twebwe icyambe tugiye gukora tuzashyiraho gahunda yo kwihaza mu biribwa ku buryo buri munyarwanda wese mu gihugu cy'u Rwanda agomba kubona amafunguro yose atatu yuzuye izina ngo turi kimaranzara ibikaba kimaranzara kaba kimaranzara yego ku buryo nta mwana agomba gukubita ngo ryama kubera ko wabuze icyo waha umwana wawe no
tuzashyiraho gahunda tuzabishyira mu mbaraga mu buhinzi muri politiki y'ubuhinzi n'ubworozi igihugu cyacu umusaruro ubutaka bwacu tububyaze umusaruro kuko tubona ibiduhagije ndetse kuko turacyafite ikibazo cyo gukura ibiryo byinshi mu mahanga ese mwari mubizi yuko umuceri turya uva mu Buhinde mwari mubizi ko umuceri turya uva muri za Bangladesh yo kure akaba n'undi uva hano hafi Tanzania mwari mubizi byinshi niyo biva ntabwo kubera ko tutafite ibishanga natwakwinjira umuceri natwe turabifite natwe twabibyaza umusaruro tukabona umuceri uwo mwiza turya cyangwa kawunga bimwe biva muri za Zambia kure niyo Zambia ni ugenda w'iminsi itanu kugira ngo umuntu ashobore gufata kugira ngo azagane mu Rwanda urumva noneho ugasanga natwe dushobora kwinjira ibigori dufite ahantu heza za Nyagatare n'ahandi hose dushobora kwinjira ibigori tukaba twakweza tukihaza ibikenewe gusa ni ugufata ingengo y'imari y'igihugu tukayongera muri politiki y'ubuhinzi n'ubworozi tutabona n'akandi kantu k'umwihariko ni byiza kubona ibyo biryo byose tukabirya ariko tujye n'ibiryo bifite ubuziranenge kubera ko hari ibiryo bisigaye byaraje muri iyi minsi mukajya mubona ibigori bisigaye byerera amezi atatu cyangwa se nk'uko mujya muzibona z'ukwezi kumwe mukabona ibintu ibirayi by'ukwezi kumwe kandi byavuye kwa amezi ane ibintu baba babihinduriye ubuzima bwabyo ndetse hari n'itegeko ryaje mu nteko ryemeza ibyo bintu byo guhindura ubuzima bw'ibiribwa cyangwa se bw'ibiremwa mu cyongereza bita genetically modified organisms cyangwa GMOs nababwira ko twari twanze kuritora ishyaka ryacu twarabisobanuye ariko kubera ko tutari benshi itegeko ryaciyemo ariko ntabwo twabyemeye kubera ko twasanze ubushakashatsi bwakozwe iyo nabereye ikintu cyagombye kwera amezi atandatu kikera amezi abiri urumva ko hari ikibazo twasanze muri iyi minsi iyo mukurikiye twese tumaze gukuraho gakeya kera ntabwo urumvaga abantu ngo barwaye za kanseri ntabwo twabyumvaga ariko usigaye wumva ko umuntu yarwaye kanseri arwaye kanseri ibyo byinshi biva mu byo tumutwariye ibintu twariye bikavangamo n'amavuta tuba twariye nayo atari meza byose noneho ugasanga tutangiye kugira indwara zituteza ibibazo noneho abantu bagapfa imburagihe kandi bagombye kugirira igihugu akamaro kavuga ati ibyo turya nayo tugomba gushyiraho gahunda y'uko twarya ibiryo bifite ubuziranenge tukagabanya ifumbire mvaruganda tugashyira imbaraga mu ifumbire mborera nayo byadufasha bamwe bajya bambwira ati se wakoresha ifumbire mborera ugahinga hegitari zingahe birashoboka birashoboka abantu babishyizemo imbaraga kuko twabishyizemo imbaraga leta ikabishyiramo imbaraga njye nabonye leta y'u rwanda yashyizemo ikiri yakemeye leta mukadutora kugira icyizere kandi murabizi yuko mutugira icyizere n'ubundi tuzakorana n'abandi nabyo kambisimangire kuko itegeko nshinga ry'u rwanda riteganya yuko nta mutwe wa politike ushobora kuyobora wonyine kuko iyo utsinze mu matora ya perezida wa repubulika ntabwo wemerewe kurenza abaminisitiri 50% abandi bakora mu mitwe ya politike yindi iri mu nteko ishinga amategeko tuvuga ko tuzakora n'abandi n'abahanga abandi bose tukareba ukuntu twafatanya ibi turimo kuvuga tukatwabigeraho birashoboka cyane murumva ko dufite gahunda nziza kugira ngo umunyarwanda yihaze mu biribwa turwanye ikibazo cyiza kera numvise muzayi wanjye papa mbwira ngo habaye inzara bita rugasagayura iyo sagara yo yabaye papa ahari ariko yarambwiye icyo gihe ko yari mbi cyane biterwa na babura ukuntu bahinga kubera izuba ryinshi cyane byose tugomba gushakira umuti kuko nta mpamvu izuba rishobora kutubuza guhinga dufite n'imigezi myinshi cyane ishobora kuba twabyaza umusaruro kuko hari ibihugu njyewe nk'uko bababwiye ariyo nagiye kwigiraho mu Buhinde cyane cyane bijyanye no guhinga ahantu humye hari ahantu nasuye mu bihugu biba biri binini cyane nasuye ibihugu birenze birindwi aho twagiye gukora izetide abantu babona imvura rimwe mu mwaka ariko iyo yaguye iyo mvura bafata neza ayo mazi y'imvura bakaba bayakoresha umwaka wose batarangira kubona imvura tureba tubona imvura hafi kavuga inshuro zose ibiteganyijwe turayibona amezi menshi cyane ariko amazi apfa ubusa turi kuva kureba uburyo dufata ayo mazi yacu neza kubera tutavuga ngo tuzarura ko duhinga mu gihe cy'izuba ubwo twese tukazabyagamo yo kwihaza mu biribwa bigakunda nagira ngo njye ku yindi ngingo indi ngingo ntibuvugeho kabanzize ku yo bari bavuzeho ariko nyongereho ijyanye n'ubutabera mu butabera buriya icyo bita manifesto ni imigabo n'imigambi y'ishyaka tubaze igihe tuyitegura kandi mu byo dutegura imigabo n'imigambi byawe tubikoze imyaka ibiri twazengurutse mu turere twose tw'u rwanda dukora inama y'u rwanda shyaka hirya no hino
tubabaza ni biki mubona bibaraje batamufite na gabishimira imana ariko birabaye ko kera abagabo police ubiri muri ribu murayizi ifite mu mategeko ko utakuna kureza iminsi 5 iyo bibaye muri weekend 7 ariko idosiye ya katuyoreje mu bushize 7 bibaye muri weekend naho bakaba ati ntabwo tufite ibimenyetso bifatika ariko uyu muntu katumubereze muri gereza tumusabe igifungo cy'iminsi 30 ya gategana bari iminsi 30 bakagaruka kwa buke tifuracyakore perereza turasaba ko ubu indi minsi 30 bigakomeza gutyo ugasaba umuntu amaze umwaka iperereza ritarangira bazarangira umuntu yajya kwa yarekurwa akatenya kurega leta ubundi wamwemerera kurega leta turahira ati kuki mwafunze mukafungira ubusa ariko abanyarwanda benshi barabitinya so twavuze kuko abanyarwanda babitinya twe tuzashyira ikigega kindishi ngomba guha amafaranga abantu bose bafungiwe ubusa icyo kigega kikajyaho umuntu ufungiwe ubusa noneho nyuma yaho ba bantu bafungiye umuntu ubusa nabo bakabafata amakata amafaranga kugira ngo azajye ajye mu cya kigega kibonemo amafaranga bizafasha ba bantu kurekera gufungira abantu ubusa bazajye bashishoza cyane ni uburyo bwo gukumira tukumire noneho umuntu wese uzi ko afunzwe tushobora no gushyira itegeko risubira inyuma nayo biremewe ubwo itegeko muri mukora amategeko bavuga ko itegeko ritangira aho ritangira imbere ariko ariho icyo bita exception ko ushobora no kurisubiza inyuma tushobora no kuvuga ati n'abantu bafunzwe kuko bakushize bose bafungiye ubusa bose bishwe abafungiye ubusa noneho icyo gihe cyose niba rufite n'akazi n'akazi ingengo y'imari y'amezi atatu utari kuboneka ku kazi nabo bakakwirukana bagashyiraho undi muntu bazarangira ukagaruka abantu bose kuri village hano mutuye bakavatikana kandi umunyabyaha wazarangiza umwaka ukiriyo wagaruka uri umwere nta muntu wibuka yuko wabaye umwere iyo bigiye biramenyekana niba gutwara ariko iyo ugarutse birangira aho nta muntu ubimenye ugasanga izina ryawe ryarangiritse n'umuryango we warangiritse niba bafunze umugore urumva abana biba bibaye ibibazo bikomeye cyane so tukavuga ko ibintu bigomba gucika burundu tushyiraho itegeko rikuraho icyo gifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo ariko twongerera imbaraga inzego zacu za RIB na kwa Procureri tubongerera imbaraga kugira ngo bakore neza cyane ubushobozi bazajya bakora iperereza rihagije noneho tushyiraho n'ibindi twongerera imbaraga mu bindi bihano byoroheje kuko ujya kumufunga wamuciye amande bikarangira birangira niba umuntu ari ibintu tugomba kugira dukora za mpande nshya byose ku buryo tutagomba niba na gereza dufite ibibazo uzi ko dufite ubucucike bwinshi muri za gereza mu magororero ni bwinshi cyane usanga abantu baruzuye kubera ko bamwe bafungirwa n'ibyaha batagombye no gufungirwa ibi byose tubiri muri gahunda yacu ni ndende y'ubutabera bavuga ku kibazo cya transit center cyangwa ibyo bita ngo aho bafungira abantu uburyo bagateganya bafata umuntu bakamwita inzererezi umwana w'umukobwa bakamusanga ku muhanda ari kumwe n'abandi bakavuga ngo ni indaya umuhungu ngo yanywe urumogi nta n'itabi anywa nibyo mvuga ndabizi kuko mfite mu bumwe abasore banjye bari hano bafunzwe hariya bita kwa Kabuga iyi ntabwo mbesha barafunze bagirayo nta tabi ntaki umwana akamara n'abandi bakabaza bakanamubura ibyo bintu byatubabaje cyane bavuga ati mu by'ukuri nubwo yaba bifitemo gahunda nziza ariko iyo gahunda yabo yarapfuye nta gahunda nziza ikirimo bavuga ati niba umuntu afashwe yakoze icyaha hakurikizwe amategeko uko abiteganya aho kugira ngo dufunge abantu muri ibyo bigongo biba bitabwa by'inzererezi ese kuki umuntu witwa n'inzererezi hari gahunda leta yashyizeho nyinshi cyane zo kugabanya bari abana bo ku muhanda n'iki byose nta mpamvu ibyo tubifitiye muri gahunda bifatika ko tuzareba ukuntu tubikuraho mu butabera nanone hari gahunda leta y'u rwanda yasinye amasezerano mpuzamahanga icyo buriya sekite jenerali hari byinshi atababwiye mu byo nize muri bya gisirikare buriya nize muri universite ya gisirikare ya Suwede nize ibintu bijyanye n'intambara n'amategeko ubu ni kwiga n'amategeko ni hafi nawe kurayarangiza mu mategeko harimo utuntu twinshi cyane harimo n'amasezerano mpuzamahanga nayo iyo leta yemeje ahinduka amategeko so leta y'u rwanda yasinye amasezerano mpuzamahanga ajyanye no gukuraho iburarengero iburirwarengero y'abantu cyangwa mucyoza bita enforced disappearance gukuraho iburarengero ry'abantu kuko tujya tugira ikibazo na dufite umukanashaka wacu witwa Jean Damascene Munyashaka yaburiwe irengero burundu twaramubuze ngira ngo imyaka cumi imaze kugera twaramubuze yaba atuye mu Bugesera urumva ntabwo ariwe wegeranye n'abandi uvuga ngo umuntu wabaza nk'ibi byacu twarabikurikiye tujya kwa Procureur General tujya muri polisi icyo gihe hari na za CID n'abandi bose birananirana burundu urabyumva ariko leta yasinye amasezerano
ariko nanone yarasinye ariko ntawo yemejwe burundu kugira amasezerano leta sinye yemezwa burundu ashyira mu bikorwa nuko yemeza burundu biciye mu nteko ishinga amategeko abadepite bakayemeza so nayo bajije kenshi tubaza ababishinzwe ariko ukabona nta gahunda ihari turashaka ko ayo masezerano mpuzamahanga akumira iburira byengero nayo azemezwa burundu kugira ngo tuzaba kongera kuvumva ko wari umujyana kuri we irengero kuko nta niba umuntu yagize ikibazo bimenyekana hari kandi birashoboka kuko ubu tugiye no kubona indangamuntu y'ikoranabuhanga hari uburyo bwinshi cyane bushobora ko twamenya umuntu ahari kandi nanone tuvuga no mu butabera hari n'ibibazo bihari dushaka ko nasiyozi ni umuryango w'abibumbye twashaka ko tuzasaba umuryango w'abibumbye gushyiraho ikigega kubera jenoside yakorewe abatutsi kubera ko mwese murabizi ko umuryango w'abibumbye cyangwa ibihugu mpuzamahanga hari uruhare rwabigizemo ariko nanone akabaho hari n'abandi bantu bakatiwe mu rukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u rwanda rwarushe ariko nta buryo bashoboye kwishyuza izo disha akabantu kavuga ati noneho ko ibyo byarangiye umuryango w'abibumbye ko wagize uruhare muri ibi akaba abantu bavuga ngo ntabwo leta y'u rwanda ntabwo birumvikana ko itashobora gushyiraho icyo kigega cy'indishyi z'akababaro umuryango w'abibumbye ko washyizeho ikigega cyo gufasha isirayeli nyuma y'ubudage bwarangize bumaze gukora jenoside ku bayahudi ku buryo n'igihugu ubu amerika buri mwaka ifite ingengo yihariye y'imari itanga kuri isirayeli ndetse igihugu cy'ubudage germany nacyo gifite amafaranga cyoza muri isirayeli buri mwaka urumva hari byinshi cyane byakoze turabona ati natwe twifuza yuko nasiyozini bigiye mu kanama k'umutekano ku isi bashyiraho iyo genocide special fund for rwanda y'u rwanda natwe baduhaye amafaranga azadufashe tukore imihanda myiza n'ibitaro n'ibiki byose ibyo byose ni muri gahunda yacu noneho ndakomeje buriya muri politiki tuvuze ubutabera twavuze ibijyanye n'ifunguro kuko tutariye ntabwo twabaho ariko ndashaka nsubire ku bukungu babuvuze ariko nanjye munyemerere gusubireho hari ikibazo cy'ubushomeri mu rwanda cyane cyane mu rubyiruko ubushomeri ikigo cy'igihugu gishinzwe imibare cyakoze ubushakashatsi cyemeza yuko umwaka ushize ko urubyiruko rugeze kuri 22% y'urubyiruko bari mu bushomeri 22% urubyiruko mu rwanda akazi bafite ubwo ibyo ni by'ikigo cy'igihugu kandi bakora icyo bita sampu rwaba bafashe hano na hano na hano na hano ntabwo ari hose nkanjye nshobora kuvuga ati bishobora ko bireze 30% imibare yanjye ntakoze ubushakashatsi ariko bariya bo bakoze ubushakashatsi ariko bakagaragaza yuko hari n'ubundi bushomeri busanzwe n'abandi bantu batari urubyiruko abantu bakuze bize bafite za diporome barabuze akazi benshi cyane nabwo barabigaragaje bakavuga ati iki kibazo tuzakemura gute kuko udafite amafaranga mu mufuka kugira ngo wabaho bavuga ati icyo tuzakora tuzashyiraho gahunda y'inganda ntoya inganda ntoya buri murenge wose wo mu rwanda ndumva irenze 400 sinzi niba nibagiwemo irenze 400 ariko iri muri 400 kureka cyangwa ni 400 400 na 50 n'itandatu 16 kandi ati muri iyo mirenge yose tuzashyiraho mu ruganda cyangwa twita agro processing industries ni ukuvuga ngo ni uruganda rutunganya ibikomoka mu bintu dufite waba ari iby'ubuhinzi byaba ari iby'ubworozi icyo gikorwa aho hantu niba uje hano jabana ugasanga mwebwe icyo mukora cyane ari ugucukura amabuye y'agaciro tugashyiraho uruganda rushobora kuba rwatunganya ibivuye mu mabuye y'agaciro niba tugiye tuvuge hariya ku muhazi bari mu by'amafi tugashyiraho uruganda rutunganya ibivuye mu mafi niba ari ahantu bahinga urutoki tugashyiraho uruganda rutunganya ibivuye mu bitoki niba ari imyumbati utunganya ibivuye mu myumbati buri murenge wose ufite ikintu ukora kuko nta murenge wo mu rwanda udafite ikintu ukora twaranayisuye menshi cyane baba bafite ibintu niba uvuga ati kibasha cyafasha abaturage babo gutera imbere ni ukuvuga ngo nidushyiraho izo nganda ntoya buri muntu wese waba yize cyangwa atize azabona ikintu akora ni bwo buryo bwa mbere ku buryo tutizeye yuko tuzatanga akazi 500,000 ku mwaka twashyizeho izo nganda zose 500,000 bizakunda rwimara we ye demokarasi we ye
nibo kubyo kugwanya ubushomeri tuva mu bukene tubaho neza tubona gafaranga tutera imbere nibo twumva cyambere cost ufite n'ibindi gahunda z'ibikorwa remezo zo kubaka imihanda myiza ndetse n'iyo mu kirere no mu mujyi wa Kigali hano twabateganya gari ya moshi mu mujyi itari yayindi bavuze ko izava Tanzania mu mujyi hari utuntu mu Burayi bita tram twari tumeze nka za bisi ariko ari bisi ndende ishobora kujyamo nk'abantu nk'igihumbi tufite ishobora kuca muri iyi mihanda isanzwe yego bafite ukuntu batwubakamo ukaca mu mpande usanze ku ruhande kandi bikafasha no kugabanya za butiyaje mu za butiyaje zano muri Kigali kumeze zimeze ibyo byose tubifite muri gahunda kubyo bizadufasha mu bikorwa remezo ni byinshi no gutunganya iyi mihanda yose isanzwe nta muri bibirondore cyane kuko manifesto ni ngari cyane ariko biri muri gahunda twavuze ku imisoro bavuze imisoro TVA buriya TVA ni umusoro wishyurwa n'umuguzi wa nyuma ni ukuvuga ngo niba umunyu wagomba kugura amafaranga 200 cyangwa se 100 ariko iyo bongeyeho TVA 18% aya mafaranga yiyongeraho wowe ukawishyura noneho n'ucuruza ashobora no kongeraho inyungu yiwe ugasanga ikintu cyakubona ko amafaranga 100 kigeze ku mafaranga 150 so ariko iyo wigabanyije ni ukuvuga ngo amafaranga asigara mu mufuka wa wundi w'umuguzi wa nyuma so ubu buryo tubutekereza yuko buzafasha abantu ku buryo ibiciro bihinduka ku isoko kuko dufite ikibazo cy'ibiciro biri hejuru ku isoko ibiciro mujya hano na hano ugasanga ibi byose byarazamutse cyane tukaba tuzafasha kugabanya ibiciro ku isoko ariko byongera amafaranga mu mifuka y'abaturage ariko nanone basore bishimye n'indi misoro yose hari n'iyo twakuyeho twababwiraga ubushize twavugaga imisoro myinshi yavuyeho cyane cyane twababwiraga yuko twumvaga ko nta mpamvu umuntu yajya ku isoko yitwariye igitoki cyangwa inkoko ye yagera bakamushaka bakamukata umusoro akinjira gutya mu isoko murabizi ko byabagaho ibyo twarabiburaniye mpaka byavuyeho gusa icyo nshimira leta y'u rwanda ni leta yumva abantu bajya bavuga ngo leta y'u rwanda ngo niyumva ngo ntabwo ari byo iyo mwaganiriye nabo barumva barumva kandi iyo ufite igitekerezo kizima ukakibagezaho baracyumva twabaye ibitekerezo byacu tukabyumva bakabikosora so icyo nacyo ni cyiza cyane kandi biduha n'icyizere ko niba tubabwira nabyo bizashoboka iyo tuba ibyo twakoze byose nta cyakunze ariko nta cyizere dufite nta n'ubu mpamvu yo kuza kwiyamamaza twari kuza no kwiyamamaza ariko tuje kwiyamamaza kubera ko dufite icyizere kubera ko dufite ibyo twashoboye kugeraho twabivugaga kiriya gihe nta muntu ubyemera navugaga ko nzaza muri icyogajuru kirere cy'u rwanda abantu bavuga turabeshe ntabwo dufite n'ibitaro muzaza muri icyogajuru cyarazamutse ngiye ngo hageze murakoze cyane abantu bavuga ngo ntibishoboka ntibishoboka byose byagiye bishoboka so twumva yuko ibyo tubabwira bizakunda ngana ku musozo nagira ngo ariko ku kibazo cy'umutekano ibyo byose twavuze ntabwo wabigeraho nta mutekano uri mu gihugu bababwiye yuko twavuganiye abasirikare nibyo twarabavuganiye abasirikare tuza n'ubundi bagongera uzamure gukora ubundi biciro ku isoko byariyongereye ariko iyo tuvuze iby'umushahara hari abantu dukunze kwibagirwa mu ndirimbo yacu mwabyumvise n'abaganga nagira ngo mbagaruke abaganga nubwo narahinge kuvuga ku by'umutekano n'abaganga nabo tubafite muri gahunda abaganga nabo bamaze igihe bansaba ati se kwavuganiye abasirikare bigakunda kwavuganiye abarimu bigakunda twebwe ko twibagiwe ntabwo ntabwo nabibagiwe bavandimwe ariko byose ni etape pari etape ubu tugeze ku baganga abaganga abaforomokazi ababyaza iriya domeni yose yo kwa muganga yose nabo bagomba kuzamura umushahara kuko usanga mu by'ukuri umuntu aza byaba binababwiraga agasarane gakeya noneho n'imibereho itoroshye yajya kwakira umurwayi akamwakira afite n'umushiya ko nawe atishimye urabyumva ngira ngo so tukaba ati nabo tugomba kubazamurira nabo bakabaho neza kugira ngo nabo bashobore no kutuvura bameze neza iyo biri muri gahunda yacu rwose iyi bizagerwaho kandi kuko n'ibindi byarashobotse barabwiye cya mituweli ko ubu tuzareba uburyo ufite mituweli wese ajya muri farumasi ye yose za purive akahita abona umuti bamwandikiye kwa muganga kuko ubu ntabwo bikunda ubura muri sante do sante wawubura kwirwariza nta kindi ubu izo gahunda izakunda noneho ku by'imishahara ngira ngo mbisoze tuzashyiraho hari itegeko ryagiyeho
nduvari muri bibiri na cumi n'umunani rijyanye no gushyira umushahara fatizo ariko ntabwo ryigeze rishyirwa mu bikorwa kuko itegeko ryarashyizeho ingingo ivuga ngo bazajya gutanga umushahara fatizo ariko ngo bazajya iteka rya minisitiri riwushyiraho nagize amahirwe yo kubana na minisitiri w'abakozi ba leta ndabimubaza ese ibi niko biri mu itegeko kuki utagiyeho minisitiri yatubwira yuko barimo kubyigaho bakoze umushinga ya itanu biri mu mushinga ntabwo ibi ntabwo ari byo tukavuga ati nimutugirire icyizere tuzashyiraho umushahara fatizo icyo bita umushahara sa fatizo mu gifaransa cya smic cyangwa minimum wage mu cyongereza nuvuga ngo buri muntu wese akagira ikintu niba ari n'umufundi tukavuga ati umubyizi wo ku munsi ni amafaranga ibihumbi bitanu bikaba biri mu itegeko ntabyo kujyayo ngo umuntu bosi akujya guha bibiri oya buri muntu wese akagira amafaranga atangiriraho yo gukora niba ari ukora ubuyede nawe aye nayo niba ari umuhinzi nawe aye niba ari mwarimu aye niba byose ibyo bizadufasha gukemura ibibazo byose twavugaga byinshi cyane icyo kiri muri gahunda yacu ya vuba munyemere yasubiye ku ngengo yarindiho y'umutekano twavugaga ngo byose twavuze ntitwabigeraho tudafite umutekano muri iyi minsi igihugu cy'u Rwanda dufite ikibazo twugarijwe n'abaturanyi murabizi ibihugu by'abaturanyi ntabwo ari byo ku ruhande harimo igihugu cya Congo n'icy'u Burundi byavuze ku mugaragaro ngo yashaka gukuraho leta y'u Rwanda si mwabyumvise barabivuze abanjye ubivuze ndetse buri gihe cyose tuba twikanga hari n'indege yavuye muri Congo injira ku mupaka w'u Rwanda hariya i Rubavu ariko ntibayirasa isubirayo ibi byose ni ibintu biduhaje ishinga navuga ngo twebwe tuzashyiraho gahunda ifatika itukemurebe n'ibibazo biri mu karere tugire imikoranire myiza kandi ibi byo gufunga imipaka bahora bafunga imipaka nk'ubu Burundi badufungiye umupaka bari barawufunze barongera bafunga bongera barawufunga ibyo bintu byose ntabwo babimukiye abanyarwanda babimukiye n'abarundi bene wacu b'abarundi nk'abagabo twavuga dufite abagore Burundi dufite abana n'abagore mwaba mufite abagabo cyangwa bene wanyu buri muntu wese afite abavandimwe mu Burundi no muri Congo ni ukwereka nawe ni uko muri Congo si mwajyayo abantu basigaye barya abanyarwanda nyuma bakabarya ubu se wakwibata ngo wajya muri Congo ntawe upfa korora ushobora gusanga waribwe bakokeje ni bibi cyane ibi byose bigomba kurangira none tukavuga ngo tuzashyiraho uburyo tushyiraho amasezerano ntakuka ku buryo nta gihugu kigomba kuzongera gufunga umupaka waba ufitanye ibibazo runaka mubikemure ariko mudafunze imipaka ndetse tuteze imbere icyo bita regional integration uburyo dukora afurika y'iburasirazuba ku buryo bihugu biri muri afurika y'iburasirazuba ari amasezerano meza minsi yashinzwe yarasizwe ariko ntabwo ashyirwa mu bikorwa bavugaga ubuhahirane kugenderana ndetse bagize no kuvuga tubageze n'aho bavuga gusa bakoresha ifaranga rimwe abakozi bashobora kuva muri kenya bakazana bagakora cyangwa nayo bose ariko ubu hari ibihugu noneho bitaruzuza ayo masezerano aya masezerano yose basinywe agomba kubahirizwa noneho tukongera ubushobozi igisirikare cyacu n'igipolisi cyacu ndetse n'inzego z'umutekano zo gukomeza kuturindira umutekano ariko nkanjye buriya ngo n'ibintu by'ikoranabuhanga kandi kuko nababwiye mfite maitrise en science muri ibyo bya gisirikare nkavuga ati nzashyiraho imbaraga mu byo nize kukurinda umutekano dukoresheje ikoranabuhanga ndabizi ko abavandimwe bacu muri RDF n'abandi babizi ariko twe tuzabishyira mu ngengo y'imari muri guverinoma ku buryo umutekano dukoresha ikoranabuhanga twirinde n'ibyo bikoresho babibone byose ku buryo tuzajya dukangwa n'ibihugu y'abaturanyi ngo bizajye kudutera kuko iyo babivuze kenshi cyane usanga abantu batangiye kugira ubwoba noneho ibyo tuzera turashima ariko macyo kamvuge turashima yuko na n'ubu umutekano urahari mu Rwanda urahari turaryama tugasinzira ariko turabangamiwe n'abo baturanyi baba bashaka kutugirira nabi so izo nzego zacu tuzazongera ubushobozi kuko zifite tubongerera umushahara ndetse dushyiraho gahunda y'imikoranire myiza muri afurika y'iburasirazuba nta mipaka izongera gufungwa amategeko yashyizeho yubahirizwe aya masezerano yasinywe yubahirizwe noneho tube mu gihugu cyacu twidedembya dukora iby'ubukungu duhinga tukeza tugakora gahunda zacu n'ubukwe n'ibindi byose twishime izo biri muri gahunda zacu rwose tubonye imibereho myiza tuzaba tubonye ubukungu tuzaba tubonye iterambere
satubonye ubwisanzure satubonye demokarasi kandi n'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda tuzakomeza tubusigasire tubushimangire turwanye cyadusubiza inyuma icyo cyose kuko ntawakwifuza ko twasubira inyuma twifuza gutera imbere ibyo babwiye ni nka 10% iyo tubafite muri gahunda tufite manifesto ndende ufite ingingo nyinshi cyane ariko ibyo n'ibindi tutababwiye ariko muzajya mubyumva kuko tuzajya tujya tubivuga byose bizashoboka ariko mutugirire icyizere kuri ya munsi tariki 15 z'ukwezi gutaha hasigaye ibyumweru 3 mukashyira igikumwe cyane perezida Frank Habineza hitamo neza nimuhitamo Frank Habineza muzamuhisemo iterambere rirambye muzamuhisemo umutekano urambye muzamuhisemo ubukire muzamuhisemo guca akarengane burundu nta mufungwa afungiye ubusa nta muzamuhisemo kwihaza mu biribwa muzamuhisemo kubona akazi muzamuhisemo ubwisanzure muri kubyumva ngira ngo ni iterambere kandi ni inshuti yanyu murabizi ni inshuti yanyu ishuti y'urubyiruko isaza mwese ni inshuti yanyu urumva icyo tubasezeranyije kandi nk'uko mbabwiriye n'ibyo twabasezeranyije mbere twarabikoze nanone ariko perezida wa repubulika ntabwo ayobora wenyine perezida wa repubulika akenera abadepite perezida wa repubulika akenera abadepite bamufasha gukora gushyiraho amategeko kuko iyo adafite abadepite bamufasha gushyiraho amategeko ntabwo ziriya gahunda yavuye ni mungirira icyizere ngo no kugirira icyizere ishyaka ryacu rya DGPR Green Party Green Party mugashyira ku kirango cyacu hari inyoni ya kagoma nibaje impamvu bano bakungu bacu ibyo uko yagushye ikonje kabi cyane kaguruka mwari mubise yo kagoma urumva iyo utaye kandi n'ikindi urumva iyo byose birashoboka ukora na siporo akantu ka siporo buriya njyewe nkunda siporo buriya njyewe nkunda siporo siporo ni abari siporo yayindi bavuga tujya tugira ikibazo hariya muri leta cy'abantu bavuga siporo ariko ntibayikore nabo kambabwiye abantu bo muri leta babaha umunsi wo kuwa gatanu wo kwa siporo barangiza bakajya kwifatira agacupa kandi babahaye umunsi wo kwa siporo abandi bakajya gukora izindi gahunda ze siporo ndayikora kora siporo yo kwiruka ejo bundi akeye ashora mpuzamahanga muri Kigali yitwa Kigali International Marathon ni ukwiruka mpuzamahanga kwabaye mu mujyi wa Kigali birukangira bashaka amahoro Kigali International Peace Marathon jamara byumvise haje abantu bareze mu 10 namwe mukanda wanyu Frank Habineza nagiyemo niruka 21 nsoza mama n'umudari wa zahabu bari muri izi byose nahari ukubesha ni ibintu bifatika birahari n'amafoto arahari zeze arabutubesha ndetse kira n'indi mikino y'indi yahita za golfe kira hariya Nyarutama naho umwaka ushize naho nabonye yo umudari hii twaje amashusho na imwe kishije amategeko za Afurika y'Iburasirazuba naho mbona yo imidari twari tuhagariye inteko y'u Rwanda no koga ndoga maze niyo mpamvu mubona tutasaza mubibona se ntajya gusaza ukakurwanya ubusaza ntabwo wamenya ubusaza ufata amavuta ukarya gusa ukiryamira gusa si byo se tujya no kurwanya ubusaza siporo tukaba dufite ubuzima bwiza turi muzi ko ni muri uyu mwaka naji nazamusa ibirunga hari ibirunga dufite ibirunga byinshi cyane hariya mu Ruhengeri Musanze muri ibyo hari ikirunga bita Bisoke kiri kuri metero 3,500 ntibajyemo gakeya abizi bamusore ushobora kuba zirenzeho gakeya kukizamuka ugere kuri top hejuru hari ikiyaga kifite amazi y'urubura nava ari amazi asanzwe arakonje cyane hakurya bari muri Congo uzamara amasaha narahazamutse maze kwazamuka inshuro eshatu ariko ejo bundi narahazamutse top hejuru ni ukuvuga ngo iyo ugiyeyo uva uzinduka mu gitondo saa moya ukagaruka i Musanze mu Ruhengeri saa 10 za nimugoroba kuko ni kure cyane ibyo nawe narabikoze urumva iyo mbabwiye siporo ni sinabwo siporo yo mu magambo ni siporo y'iki yo mu bikorwa n'ikindi na futu turayikina ntibara tubonye se
twagiye futu hariya kuri stade Nyamirambo ejo bundi nuko abavandimwe baturanye baje kutugira nabi batutse ibitego byinshi ariko twari twakinye ariko ubutaha tuzabatsinda so urumva ngomba kugira siporo nyinshi cyane hari futu hari ukwiruka ariko no kugenda ushobora kuvuga ati njyewe ndi mukuru ntabwo ushobora kwiruka ushobora no kugenda kwigendera gutya gakeya iminota 30 ubundi bavuga iminota 30 cyangwa 40 ukayikora ukigiraho ukagaruka ugakora ibindi byawe buriya umubiri uba wabyakiriye ukayikora inshuro eshatu mu cyumweru izo ndwara nyinshi cyane zigenda zicira ibintu by'indwara za diyabeti ibiki byose bitabyikiza byonyine nta nubwo bikwegera ugasanga kandi iyo bikoze neza amafaranga yo kwa muganga urayagabanya muri iyo gahunda navugaga dufite gahunda nziza yo kuruteza imbere imikino n'imyidagaduro tubaka amasitade aho kubyinira ubyiniro ajya ashaka ahantu babyinira mu Kigali nkabura hari hari narizi hari kadiraka ngo havuyeho abantu b'urubyiruko babishaka kwibyina kunezerwa gushaka ahantu ushaka kureba za teatire byose dufite gahunda yo guteza imbere imikino n'imyidagaduro cyane cyane kujya mu rubyiruko rwacu rube rwabibonamo n'amafaranga hari abana b'abasore hari ndababwiriza ukuri ntabwo ari ukubabesha dukina nabo hariya muri golf abo bana bayagenda bagakina bakageza Nairobi muri Kenya bakagukana na miliyoni 10 z'amanyarwanda agiye akamara iminsi 3 gusa urumva siporo irimo amafaranga ntabwo ari ukubabesha rwose so tujyaga twakira imana ishobora kuba yagushyiraho inzira kuzakirira muri siporo ukayikiriramo ariko leta ikabishyiraho uburyo byaguteza wabikora kugira ngo bije guteza imbere tukashyira uburyo ku mashuri yose yiba abana aho ibibuga by'imikino y'imipira muri za primeri buri mudugudu ukaba ufite ahantu abantu bashobora gukora siporo kuko bibaye ku mudugudu byatworohera binashoboshe no ku isoko ariko tuve ku mudugudu ku bwe noneho twagira byajya bita akademi abana bakatangira hasi bakora izo siporo bazagira ku rwego rukuru bakabajya abantu mu mavubi badutsindira ibikombe ku rwego mpuzamahanga aho si heza se buri pata we aho aho demokrasi we so nagira ngo mbashimire bavandimwe babwira mvura kare ka Gasabo Jabana mujyi wa Kigali njye mutwaganiriye neza ariko mbere yuko ngenda nagira ngo numve niba ari umuntu ufite ikibazo nka bitatu gusa yambaza ngo banamusubiza nayo kwinegana ijambo ngira ngo ubundi muri demokrasi tagire yes mama Mikro yabonetse kabe ko kamukayira anunciata bazo ko watubwiye ngo abantu bakatiwe imyaka iminsi 30 yagateganye nge mfite umwana ukatiye amaze umwaka yafunzwe mu kwezi na nubu aracyafunze kandi akatiye iminsi 30 ubwo rero sinzi ibintu mwamfashamo kubera ko nge byanyobeye ahantu nanyura n'ubu ntumvuye nuhuye magerageza okay kindi nishimiye nuko mwatubwiye ko abaturage twari twarahombye dufite twari dufite ikibazo ku butaka ubu nkanjye navukiye ahantu ndeba uko ngana na ba papa wenda barashaje abakecuru bose barashaje none ngo ubutaka nitugusorere kandi abantu baravutse bagasanga ubutaka ikindi ngo nimba ugiye kubaka umwana w'umusore nk'ubu ngubu abana bacu ntibazongera gushaka nta myubakire bafite urubaka inzu ngo nibayisenye icyo nacyo ni ikitubabaje murakoze cyane arakoze cyane cyacu
birahari mwabyumvise ariko za ubushakashatsi barabitubwira ko mbaje na mama birambabaje bashizwe tukurasa za kumfasha kugira ngo twakurikirane kino kibazo tube ko twazagufasha komisari wa demokarasi aze kuza agufashe Peter arahari yego so turaza kugikurikirana ubwo ibyo byo twavuze by'ubutaka umusoro ku kuraho burundu nimukomeza kutugira icyizere nkuko twabasabye bizakunda ngo n'ibindi byarakunze ibibazo by'imyubakire n'imiturire mu by'ukuri ntabwo ari ukubesha twari twarababaje cyane n'ukuntu abaturage bo muri hariya za Kangondo Mutarama kugira ngo nabakure cyane hano aho bitaga za Banyashi ukuntu amategeko atubahirijwe ubundi itegeko ryateganyaga yuko iyo umuntu agiye kwimurwa agomba guhabwa ingurane ikwiye kandi ifite n'iminsi biteganya noneho ibyo ntabwo ku ngufu ariko baraneze baratsinda mu rukiko urukiko baratsinze ku mujyi wa Kigali babimuye mu buryo butubahirije amategeko ariko nagira ngo mbabwire icyo twabikozeho twabikozeho byinshi njyewe mubona nagiye kwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu mubwira ko biriya bintu leta yakoze atari byo ko byagombye kubahirizwa amategeko turaganira minisitiri afite ko yabikozeho ariko ntabwo twarekeye aho twagenda ku umuyobozi umucamanza mukuru wungirije mu rukiko rw'i Nyamirambo niwe bari bashyizeho nk'umuhuza ugomba guhuza umujyi wa Kigali n'abo baturage tujyayo turamuganiriza tumwereka ko amategeko atakurikijwe amategeko atarimo kubahirizwa ubwo nabyo ntabwo najya muri detaye nyinshi cyane ariko nabagaragaza ko aribyo twabikozeho hari n'ibindi twavugiye mu nteko nshinga amategeko ari umurego w'umuvunyi rwaje mu nteko twarabigaragaje ya Kangondo Banyahe n'ibindi byose ku buryo ejo bundi twishimye twumvise ko urukiko rwasanze ko abo baturage bari bararenganye so iryo twavuga ati bigomba gucika burundu abantu bazajya bimurwa mu buryo bubahirije amategeko noneho bahabwe indishyi yabo ariko indishyi ikwiye ntabwo ugomba kumuhatiriza ukagomba kumuha amafaranga yagombye kuzamugirira akamaro kandi bakabarwa bakurikije ibiciro biri ku isoko kuko ashobora kubarira umuntu ibintu ahantu iwiwe amaze imyaka 40 ukamuha miliyoni 5 ntacyo zizamumarira noneho ukareba n'uburyo umuntu yari atuye yafite byabimutunze aho ujye kumutwara se aho icyo zamutunga kigenda na cya kindi yari ari ibyo byose tuzabyigaho imiturire dufite gahunda nziza y'imiturire ku buryo tuzajya dutura ahantu hari mu gishushanyo mbonera kandi tukareba ko ubutaka bwo guhingwa bukomeza bugahingwa kugira ngo tubeho gahunda yo kwihaza mu biribwa ubutaka bwo guhinga tubuhinge aho tuzajya tuhature tubisobanure neza cyane hari utubazo twinshi turabona ibishushanyo mbonera by'imikoreshereze y'ubutaka tuba tubifite ariko n'abamwe bafite ibishushanyo mbonera n'imikoreshereze y'ubutaka ariko ntabwo bikurikiza ibyo byose bikurikije neza ibyo bibazo byagenda bikemuka byose nk'uko mama yabitubwiye tuzajya tubikurikirana hari undi muturage ufite ibitekerezo yego ikibazo mfite ni ukuri wavuze neza imana iguhe umugisha ibintu wavuze ni byiza byanyuze amazina yacu nitwa Nyirabishimbwe Laurensi yego nta kibazo ni museke ubwo noneho mushyireho n'akarengane ko kurenganura abantu kuko abarengana tubera iryo mu byaro ugasanga wagera ku muyobozi ntagira icyakumarira njyewe naguze ahantu ubundi nari ntuye mu mujyi wa Kigali hariya mu Cyuga ubwo nza kuhagurisha ndimuka ndagenda ngura muri Bubamba mu mudugudu wa Nyagisozi ariko ubwo nahagura nta cyangombwa cyaho mfite nakwirukana abazi icyangombwa ngo nintange 2025 kandi nta mafaranga ngira ndi umuntu wihingirira abaturage ubwo rero muturenganure rwose nabyo turi mu kurengana birenze ukwemera noneho nk'uko mbivuze biraba inzika nibabyumva birahita biba inzika nta hantu ndi bunyure urumva nimuturenganure rwose muturenganure kuko wavuze neza numva biranyuze
bande tugeze mu mwanya mwiza rero reka nsabe nyakubahwa campaign manager aze nanone atugezeho gahunda y'uburyo tugiye gusoza arakoze cyane umusangiza w'amagambo ibikorwa rero byo kwiyamamaza muri Jabana turabisoje tukaba ejo turi bubyuke nanone twikomereza gahunda zo kwiyamamaza mu karere ka Kamonyi turabararitse kugira ngo tuzabe turi kumwe kuba bishoboye ibikorwa birasoje turabashimiye cyane abantu bo muri Jabana n'ibyifuzo by'umuhanda mwasabye gahunda irakomeje upfa gutora ku nyoni yakagomba gusa ubundi ibikorwa remezo n'ibindi byinshi cyane twababwiye tukazabasha kubibakorera murakoze cyane mugire umunsi mwiza Yeah.